butaka uko iterambere rigenda ryiyongera ahantu harushaho kujya ibikorwa remezo byiza, nabwo ni kuko imyaka yagiye isimburana bwagiye burushaho kugira agaciro gakomeye, bukaba umutungo utimukanwa ariko ubuguze kuri we bukaba n'umutungo ukomeye uzamugirira akamaro mu gihe kirekire. Ngiyi impamvu tunabutangira umusoro. Uyu musoro w'ubutaka ari nawo tugiye kugaruka muri iki kiganiro, bitewe n'uko hari hashize igihe bamwe mu basora batanga umusoro wabwo basabye ko ibiciro byawo byari biriho byagabanywa. Ahangaha nyuma y'uko inzego zitandukanye zigiranye ibiganiro kuri iyi ngingo, ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2021 niho hatangajwe ko umusoro ku butaka w'umwaka wa 2020 uzishyurwa hagendewe ku bipimo byakoreshejwe mu mwaka wa 2019. Ibi ni ibyakozwe mu rwego rwo kubahiriza icyifuzo cy'abaturage. Naho indi ngingo nayo nziza ku basora nuko umusoro w'ubutaka wari kuzaba watanzwe ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa Werurwe muri uyu mwaka wa 2021. Iyi tariki nawe yegejwe inyuma, maze itariki ntarengwa kwishyura uyu musoro ishyirwa kuri 30 z'ukwezi kwa kane, bivuze ko hongereweho ukundi kwezi kose. Nkuko mwabyumvise yatangajwe n'ibyemezo byavuye mu nama y'abaminisitiri, aho nyuma y'ikibazo cyagaragaye cy'abantu bakomeje kugaragaza yuko ibipimo by'ubutaka by'umusoro w'ubutaka biri hejuru cyane ugereranyije n'ibyari bisanzwe. Inama y'abaminisitiri yafashe umwanzuro yuko nyuma yo habaho kwiga mu buryo bwimbitse uburyo byakosoka, inama y'abaminisitiri yemeza yuko abaturage twakomeza gusorera ku bipimo twasoreyeho mu mwaka wa 2019. Ubwo rero izo mpinduka nizo zabayeho. Uyu mwaka wa 2020 tuzasoresha umusoro w'ubutaka dushingiye ku bipimo twasoreyeho mu mwaka wa 2019. Ubundi twibukiranye ko itariki ntarengwa ari 31 z'ukwa 12 2020, aho kubera impamvu zasobanuwe habayeho kongera kugeza itariki 31 z'ukwa gatatu 2021. Ubu rero kubera n'ubundi iki cyemezo gisote gisa nkaho gisotse hagati mu kwezi, mu by'ukuri navuga yuko kitahaga abantu umwanya uhagije ko badekarara cyangwa se gutegura dekararasiyo ngo basore. Rero hafashwe umwanzuro n'ubundi yuko itariki ntarengwa nayo n'ubundi yongerwa, hanyuma umusoro ku mutungo utimukanwa ukaba wazamenyekanishwa itariki 30 z'ukwa kane, ni ukuvuga mu kwezi gutaha 2021. Uvuga ko byongerewe ukundi kwezi kugeza tariki 30 z'ukwa kane 2021. Abaturage batanze icyifuzo cyabo ku nzego z'ubuyobozi ko umusoro w'ubutaka wagabanywa. Icyemezo uyu munsi kibemerera ko umusoro ku butaka w'umwaka wa 2020 uzishyurwa hagendewe ku bipimo byakoreshejwe mu mwaka wa 2019 cyakiranywe ibyishimo bikomeye. Mu gitondo hari uwampamagaye arambwira ati se ati wumvisha amakuru? Ntiwaya nari ngisinziriye ntabwo numvisha amakuru. Ati imisoro bayigabanyije ku butaka. Ndavuga nti ni byiza cyane. Nuko noneho icyifuzo cyacu mbere yuko dutangiye gusaba nanjye narasoze. N'icyashimishije cyane nuko bavuze ko abasoze muri kino gihe, igihe umukuru w'igihugu yavugaga ko iyo misoro nibihanitse cyane bazayisubira, ababishinzwe bagomba kubisubiramo bakabyigaho. Bavuze ko uwasoze menshi n'undi kongera gusora ubutaha ayo mafaranga azayasubizwa. Ibyo bintu byashimishije abaturage rero mu buryo twese twishimye. Mu by'ukuri ibintu twumvise ni ukuri twabyishimiye cyane. Leta yacu ni umubyeyi, duhora tuyivuga nyine ko ari umubyeyi, ako rwose yadutekerejeho cyane, tugabanyiriza imisoro yasaga naho ari umutwaro twikoreye, kuko twagerageje gusora dusanga nyine ibintu birakomeye. Abantu bose barifata baravuga bati reka turebe icyo leta yadufasha. Twishimye rero kuko icyo twari dutegereje kuri leta nicyo yadukoreye. Nubwo icyemezo cyo kugabanya umusoro w'ubutaka kije, bamwe bari baramaze gukora imenyekanisha ku musoro bagendeye ku biciro bifuzaga ko bihinduka, naho abandi bo bakaba bari baramaze kwishyura. Nk'uko bishyuye, inzego zikurikiranira hafi birebana n'umusoro zivuga ko nta kibazo bazagira kuko bazayaheraho ku musoro w'umwaka wa 2021. Nibyo birumvikana ibipimo biriho cyangwa tugiye gukoresha ubu ngubu bizaba ahenshi bizaba biri hasi
y'ibyo bazaba barasoreyeho. Uwaba rero yaramenyekanishije akanishyura, yaba yishyuriye rimwe, yaba yishyuye kumwe bagendaga bishyura mu byiciro bategereje kugera itariki ya 31 z'ukwa gatatu, byose umusoro mushyashya nujya kubarwa uzakuramo cyangwa se hazakurwamo igiteranyo cy'umusoro wose yaramaze kwishyura, yaba wundi yishyuriye rimwe cyangwa yaba wundi yishyuye mu byiciro. Icyo gihe turibaza ko hari uburyo bushobora gushoboka yuko aho ushobora gusanga yarishyuye menshi, aho ushobora gusanga yarishyuye make, aho zaba yarishyuye menshi byo birumvikana nk'uko nyakubahwa minisitiri yabisobanuye, abantu amafaranga arenga kuyo bishyuye bazaheraho bishyura umusoro umwakurikiyeho, kandi ndibaza ko atari kera cyane, ni 2021 tuzabisora mu kwa 12 n'ejo bundi ntabwo ari kera, urumva nayo azakoreshwa bayahereho bishyura umusoro wa 2021. Abazaba barishyuye make birumvikana, ariko numva hari ntaho tuzagira ahantu nk'aho ngaho, ariko ramutse bibayeho nuko nabo yakongeraho cyane cyane wenda bishyuraga mu byiciro. Ibyo byiciro dusanze amafaranga yaramaze kwishyura igiteranyo cyo yari munsi yagombaga kwishyura, icyo gihe azasaba kongeraho make yarabasigaye. Ariko dusanze nabwo yarishyuye menshi n'ubundi ni kimwe, amafaranga azayaheraho mu mwakurikiyeho. Kwegeza itariki nyuma ku baturage batanga umusoro w'ubutaka ku basora ngo ni ibyishimo bikomeye, bitewe n'uko leta yabazirikanye cyane ko umwaka wa 2020 ndetse n'uwa 2021 yose yazahajwe n'icyorezo cya COVID-19. Kuri njyewe baruhuye byinshi cyane, nkurikije n'uburyo gusora byari kuzarangira ku itariki 30 z'uku kwezi, bakaba bagize tariki 30 z'ukwa kane, baturuhuye cyane ko icyo gihe abaturage bijuje ubutaka ku mafaranga menshi yari yaragiyeho ku misoro, ariko ubu tuvugana kubera ko ibiciro ngo bisubire uko basoraga mbere, icyo gihe abaturage bose bazaba babonye imisoro yo kwisorera ubutaka bwabo. Urebye abaturage babyumvise kuri radio, kandi n'ubundi ntabwo bicecekeye aha ngaha, n'ibiganiro bihita ku maradiyo barabikurikirana, televiziyo. Icyo nshishikariza ni ugushishikariza abaturage kugira ngo batange iyo misoro. Leta ihora idutekerezaho umunsi ku wundi, buriya rero byabaye byiza ko baturuhura umutwaro, ibibazo twari dufite byabaye nk'ibigabanyuka, tukaba twayishimiye. Umusoro wubaka igihugu, ibikorwa remezo, iyo amafaranga yatanzwe ibikorwa remezo, imihanda irubakwa. Mbona ariko gaciro rero umusoro leta cyane ni ngombwa ko bawutanga. Biriya bintu byashimishije abantu benshi, kubera ko urabona amatariki yari yageze yasatiriye abantu, ariko buri muntu wese aragerageza uburyo ki ashobora gushaka amafaranga akishyura kugira ngo itariki nigera bizabe byarangiye. Kuriya byari byiyongera turi mu bihe bibi bya COVID, biratugora, tukumva ni ibintu biremereye cyane, tukumva tutazanabishobora kandi koko ntago twari buzabishobore, ariko ni ukuri leta yadutekerejeho iradufasha irabigabanya. Muri rusange abaturage boroherejwe ku bijyanye n'umusoro w'ubutaka, murabyumva ko bishimye. Bahereye kuri aya mahirwe, ikigo cy'imisoro n'amahoro giheraho kinabasaba gukoresha iki gihe cy'inyongera bakamenyekanisha banishyura umusoro wabo hakiri kare, naho abatarandikisha ubutaka bwabo nabo bakibutswa kubwandikisha. Dufite abantu bashaka kuba batari bakeya batarangije imitungo yabo, icyo numva twababwira nuko nabo basabwa kuyandikisha kugira ngo nabajye mu mubare w'abanyarwanda cyangwa se abaturarwanda bafite umutungo utimukanwa bagomba gusorera. Buri gihe iyo dufite iminsi yo kwitanga umusoro tuza ku munota wanyu. Ibyo wenda ushaka kuvuga uti ni uburenganzira bw'umuntu kuko igihe cyane nabwo kiba kitaragera, ariko inama tujya buri gihe cyangwa se ubutumwa nubwo natanga nuko mu by'ukuri uje kare burya hari byinshi cyane wawirinze. Akenshi hari igihe abantu bazira rimwe ugasanga bagiye ku ikoranabuhanga riratengushye kubera ko abantu binjiye icyarimwe ari benshi, ariko mu gihe mugiyemo muri bake ikoranabuhanga rikora neza, inzira ari nyabagendwa ku buryo ibintu byihuta. Aha rero inama numva ikomeye cyane najya cyangwa ubutumwa najya nuko abantu bose barebwa n'umusoro ku mutungo utimukanwa
abantu bose bamaze kwiyandikisha ari asanzwe biyandikishije numva twagira inama y'uko bakora imenyekanisha bakarikora imbere. Uyu munsi ushaka kumenyekanisha nta kibazo, ariko ntabwo itegeko rigusaba guhita wishyura ako kanya. Nubishaka ushatse wakwishyura cyangwa ntiwishyura ako kanya, ariko upfa kutareza itariki 30 z'ukwa kane nk'uko byatangaje ko byigijwe imbere. Rero kugira ngo twirinde umubyigano muri systeme dukoresha cyangwa se muri ikoranabuhanga, nagira inama abantu hose bafite umutungo utimukanwa bataramenyekanisha yuko babikora mbere, hanyuma bakasashikira uburyo bazishyura nyuma, wenda bashakisha amafaranga cyangwa se nubwo banayafite ariko bakishyura nyuma. Numva ariko tumwe numva nababwira, kandi bikaba ari ibintu byadufasha twese, haba abasora cyangwa se abasoresha, kugira ngo twirinde ibibazo bishaka kuvukamo cyane cyane bitewe n'ikoranabuhanga. Dusoza ikiganiro cyacu cy'ikigo cy'imisoro n'amahoro twibanze ku musoro w'ubutaka, aho twagarutse ku ngingo ijyanye n'icyemezo cyafashwe ku musoro w'ubutaka w'umwaka wa 2020 uzishyurwa hagendewe ku bipimo byakoreshejwe mu kwishyura umusoro wa 2019. Ikindi twababwira nuko Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi ivuga ko ibipimo bishya by'umusoro ku butaka bizatangazwa mu gihe cya vuba, maze bishingirwaho mu kwishyura umusoro w'umwaka wa 2021, uyu nawe uteganyijwe mu kwezi kwa 12 muri uyu mwaka wa 2021.